burasirazuba burasirazuba tugahera ingoma kipe ya Rwamagana itungurira yo Kiyovu Sport urucaca rwari rwigabye 3-2 ejo nibwo nyuma yo gukura amanota akomeye irusize umenye bagize cover confidence abakinyi ba Kiyovu bagiye rwose tentire bazi mishe mu mutwe bo najya nyine nakubwiraga ku munsi wejo management y'amarushanwa biri aka tentire se kibazo ari abantu bashaka kubifata nkaho byagaragaza wenda ku ikipe yataye concentration yamaze kwirara no kwi no kwigira icyizere kiri hejuru ndiko bivuga mu bya trend ariko mbagusa nanone kubikorera rimwe wakwibaza habaye miki abakinnyi burya bo baranigana na icyo si n'ikibazo ariko ntabwo ari igihe cyo ku iza gutsinda kandi ngo ntawe ari kubitinda eh ntawe ari kubitinda aravanga ni style ariko ntabwo ari ikintu twa ariko niba Brazil yarabikoze igatsindwa igasezererwa mu gikombe cy'isi neza yatsinzwe na Tentire gusa ubwo no kuri Kiyovu Sport n'abantu bari Tentire guhita ujya muri saro gutya kwigira mu bwiza ibintu nk'ibyo haraba bifata nko kuba wamaze kwirara wibereye mu buryohe utakiri mu kazi nta concentration urutonde rarufite wababanjemo yari yakoze impinduka amateso nibyo byakabaye bidufasha gusesengura umukino byanyabyo yari yakoze impinduka kuko nka Jihad niwe waruri mu mapoto kimenyi ari hanze kandi Jihad nta Tentire yashyizeho ntago ari nawe ubanzamo nacyo muri iminsi muri iminsi si nawe ubanzamo ariko kuba ari umunyezamu wabanzamo kuri Rwamagana nta gikuba cyaba cyacitse nta gikuba rwose mu gihe ubizi ko ufite imikino myinshi ya shampiyona isekeranye nibyo nkubwira muri tubyibuke ko Kiyovu Sport mu cyamahoro n'ubundi niyo mpamvu nashaka gurutonde uburyo yasezereye ya Jeunesse nabwo byari ibintu bikomeye bijyanye n'uko hanini yabaga yakinisha ikipe ya kabiri komeza numve Jihad Serumogo Serumogo kapiteni niyo wari uri kabiri Felicien ari gatatu akoresha Frodoire na Pichu hagati mu kibuga ariko gwa yaritsiye na Regis yaye muri Axetier na Regis hanyuma na Mutyaba yagarutse mu hagati Mutyaba yarari mu mugongo wa bande wa ndubwo ni Bertrand kuko Fisto yaca ku ruhande rumwe rundi rucaho Amisi Bertrand ni wari wabanje kuri point Bertrand ni wagiye point urumva ni kimenyi waburagamo Axe n'ubundi niyo ntabwo wavuga ngo wowe Mabre n'ubundi yaravunitse ntabwo wavuga ngo Eric ntiyakinnye ngo hakinnye Felicien ngo hakinnye ikipe ya kabiri oya kuko n'ubundi Felicien ni wari uwa mbere nubwo hajemo bya bibaza asa nk'ugize agashit Serumogo niwe kapiteni niwe nimero ya mbere Frodoire na Pichu ntabwo wavuga ngo bashyizemo ikipe ya kabiri wenda Mushyaba niwe utagiherukamo ndetse na Fisto ngo wavuga Mutyaba Fisto Jihad Kutinyo na abo ngabo wavuga ko ari izo mpinduka enye ari bo bakinyo ni bane Jihad ni Kutinyo ni Fisto na Mutyaba ariko mahere mama ane abari menshi abari menshi ariko nanone wareba ni Rwamagana yabatsinze n'ubundi ni Rwamagana no muri shampiyona ushobora gutsinda ikipe yari yose cyane cyane ngoma kuko byaragaragaye yahatsindiye ikipe ya oya ubundi ni ubutumwa ku makipe azajya n'ubutumwa yahaye amakipe azajya za Rayon Sport rwose Rwamagana yabandikiye ibaru ifunguye atatu nge nayabona ni Rwamagana yagize return nziza rwose ni Rwamagana fazari yarangiye Rwamagana yagiye rutsiro twese tubona ari igomba kumanuka ariko ubu yarako ni Rwamagana ubona yarashituye naho yabimanutse bitaba bitewe n'ikipe nk'izina ahubwo yamanuka bitewe n'ibibazo cyane n'ubuyobozi gaba butumye imanuka bitewe na motivation erega Rwamagana mu gihe tuvuga ko hasigaye izo match irimo kubura amanota ane gusa kugira ngo yigize 30 yahitereka kuri confidence yose ni ikimenyetso kandi nabyo bikaba byiza kuri yo kuko nanone nibyo nanone fo Rwamagana yari irabyivuye si Kigali umusifuzi arahagomba mu mikino se itandatu Rwamagana isigaje yabura amanota ane yirabyivuye kandi yaritsinze kimwe ku busa niko ubwo mu mikino itandatu isigaranye yabura amanota ndavuga ndabwo kuvuga peri hari iyo bakiniye Bugesera ni nani gasoje gasoje yo ntabwo ari afere y'umusifuzi umve gasoje ahubwo Rwamagana yarayibye Rwamagana yibye gasoje umvuge match asigaranye Rwamagana se rasifura zirimo Musanze birashoboka zirimo Bugesera birashoboka muresheshatu zabo zikabamo Police FC na AP
nibyo iyo utsinda umukino nkuko ngoko bikongerera motivation yo kuba nindi ikurikiraho nda muri championa cyane cyane ariho rwamagana no kurwanira wayitsinda gusa ahubwo nanone bikaba ikindi kibazo gikomeye iyo utsinda nanone abayobozi basa naho binwigiriza bakenye nabyo byongere ikibazo mu bindi no kubahamagara baranazaho ubwo premier premier iriyandika ariko buryo bishimye baravuga bati akita ya ariko abarwamugana bo batandukanye nabandi ntibayikunda se muri iminsi iratsinda ahubwo bakigira kure cyane eh niyo mpamvu ruremesha yavuze ngo yatunguwe eh kuko urumva nk'ikipe bayirimo amezi abiri eh yarwamagana ubwo hajeho prime ubwo prime iriyanditse ariko n'icyamahoro menya babara ariko sizava he aya bagomba kwishaka kuri Kiyovu Sport ubwo byagezaho bakora n'impinduka turaza kugaruka kwa mugari tubaze gusesengura umukino bakora n'impinduka abona ko byanze kuko rwamagana rwose yabateye igitego ku munota wa 17 hakiri kare Trezor ariko aza kukishyura Sekisambu ni Riyad urumva yageze aho ahita binjizamo yiruka abonye rwamagana ari kumunoshanura eh naba kimenyi bageza aho rwose eh kimenyi yageze imukiramo amunagamo nse yabonaga byanze yabonaga ariko gice cya mbere cyarangira ari bibiri kuri kimwe rwamagana yatsindaga Kiyovu yishyura kuko yakibanje hakiri kare rwose ni rwamagana yarekretse neza nk'uyu murundi ni uyu murundi yitwa nde ari mu bafite ibitego byinshi bana bafashije rwose ari Cedric Cedric nge na Cedric uyu mukongomani nawe ntajya kibura ubwo rero ari rwamagana ifite statistique nziza ba rwose Kiyovu Sport bamanje kwiceka bibiri iza kwishyuramo kimwe cya Riyad mu gice cya kabiri iza kwishyura nanone ni Karebo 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 niwe wakibanje banza Karebo hanyuma barakishyura Rome washyiramo icya kabiri Kiyovu irishyura Kagaba aza no gushyiramo icya gatatu habura iminota 5 ngo match irangire Kagaba muramwibuka muri Mogadishu City niho yamenyekanye nibyo nakubwiraga ejo twari kuba tuvuga ibindi bari match imwe buryo umuntu yakwitendekaho atari kuvuga ngo habaye impinduka nabo bari yade bashobora kubanzamo bakaba batakaza ariko buryo ari match ebyiri Kiyovu izasoreza mu rugo urumva yanatsinze ni avantage yatsinze bibiri hanze ariko nanone nibyo mvugire frame nabyo attention ikipe ishobora kuza nk'uko rwamaganika kwiterekaho ikari ryamamo gusa kubusika ryamamo mukanganya busa kubusika cyangwa se kakigutikura nabyo birashoboka none se Kiyovu ubushize ijya kuvamo ntiyari yatsinze Marine kimwe kubusa irubavu Marine ntiyaje kayigaragurira Nyamirambo ari kayikabukira ibitego bibiri kuri kimwe twese tureba Kiyovu Sport igataha itazi ibiyibayeho ku munota wa nyuma na rwamagana rishobora kugira gutya kazi kakugaragura nibyo nkubwira bikomeye kuri ziza Kiyovu Sport ku managing amarushanwa abiri buriya tatu bari hanyaguye bari hatagura bari kuyashaka irusizi wenda na motivation na prime nibiki kwambwa ni muri ibi bintu by'igikombe cy'amahoro hari giye banavuga bati prime ni nuko mwakuyemo ikipe abakinyi bagakina rwose nta imbaraga babishyize bavuga ati subundi nidutse n'umukino umwe ko nta prime turabona reka dutegereze tuzayivanemo hanyuma ruremesha wo buryo be managinga bisa nkaho igikombe cy'amahoro ari nk'imyitozo niba bavuga ngo tukirimo nyine atariko nta concentration yacyo turiho ati niyo mpamvu ntunguwe no gutsinda ati ngenda tungwa ahubwo aba bahungu ni nko kuvuga nka bazaza bakera ati mbahaye inka ruremesha arakoze kuva aho avugiye ngo nta kipe ndatoza yamanutse yarazi ko nkumuye da warazite kura rwose yarazi ko nkumuye zo za sana niba agenda akabibwira n'abakinyi ati muramenye mutantenguha mutanteza abisi Yaka twumve ruremesha mukanya turumva na Mateso. Kino wari mwiza ariko urantunguye nkurikije uko ikipe yacu imeze n'utubazo twa duhari birantunguye. Abahungu sinzi nuko buri kimuntu yabaha kubera ko baranshimishije cyane. Mu kwerekana ko bafite icyo bashaka, bazi icyo bashaka. Ngira ngo dukiri umupira mwiza pe dukiri umupira mwiza ntabwo twigeze dukangwa ngo Kiyovu ni ikipe imeze gutya kubera ko tumaze iminsi ubona turi muri mudu yo gutsinda gusa wenda Margaret tubazo dukeya duhara ariko abahungu banje kumeze bamaze kumenyerana bara cohesion yajemo barimo barakundanye bagize gute nibaza ko nacyo gitumye dushobora gutsinda ko nababwi nti nta kitwiru nta igikombe cy'amahoro nta objectif tugifiteho cyane ariko byibuze duhishema
abakunzi bacu hejuru y'ibibazo dufite tubirengeho ariko abakunzi bacu abakunzi ba Rwamagana nabumva Rwamagana n'abasportif bumve ko ari ikipe nziza kandi ikomeye ishobora gukora ibintu byiza ase coach umuntu aribaza kuva kuva wajya gutombora ndabyibuka interview waduhaye kuri ife rwa favuga ko nta objectif Rwamagana City ifite mu gikombe cy'amahoro muteye inama mugeze kimwe cy'akane munateye intambwe mutsinze ikipe ikomeye nka Kiyovu meme yari iri na favore banaha mahirwa abasportif benshi batandukanye bijyanye n'abakinnyi ifite abantu ntibazagira ngo ni mind game uba wikinira ni biragutungura gutsinda ni ibintu ubutapanze bigenda bite ku buryo uhora uvuga ko nta objectif mufite murizi gutsinda navuga ko buriya gutsinda ni bimwe ariko gukina ni bimwe ibyo byari byo dutegura ibyo byose dutegura gutsinda ariko nza mfite iyo dute y'ukuntu abahungu kuntu bariho mfite dute y'ukuntu myitozo idakora imyitozo ikwiye kubera biba bisaba gukora imbaraga ariko mbo ndabona abayobozi bari kugenda babizamo neza nibaza ko baranadusuye mbere yuko dukina imatch badusura batuganiriza batwereka ko mu minsi iri imbere ibintu biza gukemuka rero iyo umuntu yateguye ategura gutsinda ariko urumva ufite izo mpungenge kubera ukuntu uzi ikuntu abakinnyi babayeho uko bameze iki urumva nk'ubu ngubu twaheruka gukora imyitozo twakoze imyitozo navuga ko twakoze imyitozo rimwe twakoze imyitozo ejo gusa kuva twava gukina miriya match ya Rutsiro twakoze imyitozo ejo gusa gusa umuntu yarikoreshaga ku giti cye ariko kubera ukuntu bamaze kumenyerana kubera ukuntu baya ko nubundi Kiyovu itwatatse mu minota ya nyuma kubera ko twari dutangiye kuruha ariko ubundi twabona ko twari dufite ubushobozi bwo kuba twayitsinda n'ibitego na bine cyangwa bitanu igice cya mbere mwakinye neza mu buryo bugaragara ndetse mu busha n'uburyo bwinshi byanashokaga ko n'ibitego birenze ibyo mubonye byashokaga kubibona hari n'igitego mwatsinze navuga ko arbitre asa nk'uwibeshye yagiye kubwanye nabonye ko cyari cyagezemo ntimwabasha kugira ayo mahirwe ariko igice cya kabiri muzagaruka musa nk'aho mutangiye gusubira inyuma mu kuntu abasore bawe babwiye iki mu gice cya kabiri buryo bwawe bw'imikinire mbo reba Kiyovu abantu yasimbuje abakinnyi ifite kubera nyine kugira effective nyinshi yasimbuje abakinnyi benshi kandi bakomeye bituma badushyiraho igitutu bituma dusubira inyuma ariko tukajya dukoresha ama contre attaque urumva rero kuri gusubira inyuma byatumye na ya fatigue y'uko imyitozo ari mikeya byatumye nyine badusanga iwacu baratwataka ariko noneho ko bari bahinduye bari gukinira abadefenseri n'abari batatu urumva ko twa dufite amahirwe yo guca ku mpande mbasaba ko twafata umupira tugakora contre attaque duciye ku mpande kandi nibaza ko bigenze neza so dusigaje rero kureba nimba retour koko uko bizaba bimeze kuko Kiyovu byari bimaze kuba byinshi kugutsinda kabiri ako kongera ubwa gatatu no twumvaga ibyo bintu tutabishaka ko byongera gusa nidukomeza gutya ndabona n'ibindi bizaba byiza kuruta Coach ni ikipe ya Rwamagana vraiment ubona mu kibuga ifite abakinnyi beza ababahanga barakora baritanga nk'uko ugiye ubigarukaho uvuga ati nawe ubwawe byagutunguye niki kibura kugeza uyu munsi ku ikipe ifite abakinnyi beza gutya kubona ikiri muri uriya murongo n'imbaraga mwagerageje kubona ikipe ishobora kumara amezi atatu idahemba iri mu bibazo irakubita kuva iri kwitegura umukino nk'uyu ngo ukomeye igakora tize umunsi umwe gusa ikaza ikajya mu kibuga kandi ikabasha gutsinda ikipe iri mu ziyoboye shampiyona kakanya ntago mubona ko igihe kigeze kugira ngo mwicarane n'ubuyobozi mubabwire ati hari intego runaka mwadusabye ariko igihe ni iki ngicyo kugira ngo namwe mudufashe kuba twagera kuri izo ntego bo nange hariho aho numva binyobera kubera ko duhora dukora inama n'abayobozi bakuru bakatubwira ko ibibazo bigiye gukemuka ariko bo cyokoze bubagabanyije ntabwo bikiri amezi atatu byabaye amezi abiri ariko hari ikindi kigomba gukorwa kuri aba bahungu Program mufana umukino koko wari ukomeye twaje bavuga ngo Rwamagana ntagira ubukine ngo ntiri bukine mbwira abakinnyi ibyo bintu tubyikuremo ngo ntagira ahemba ibyo ntago bitureba icyatuzanye twebwe kwari ugukina agatango rero wabonye ko umukino wagenze ibitego bitatu kuri bibiri ariko match kuri twebwe ntago yari mbi byapfiriye he coach nk'umutekinisiye wabonye byapfiriye mbo ikibazo habayemo igihunga gatoya mu minota nka 20 iminota nk'icumi ari nabo batubanje igitego cyo cyase gikora bakini muri modu nibwo nawe karumaga nkabwire nti mwebwe dukine nimugire pupa turishyura niko byagenze ekipe ya kubanje iragutsinda ugira amahirwe wishyura igitego barabirangiye igice cya mbere n'ubundi ekipe ya Rwamagana iri imbere yatsinze abasore bawe muri half time wabaganirije iki
cyane ko twanabonye bahise ubukora n'impinduka mu buryo bwihuse cyane winjiza abakinnyi batatu navuga ko bakomeye meme baheruka no kubanzamo nabyo wendura bitubwiramo impamvu afashe icyemezo cyo kubicaza uyu munsi ukagirira icyizere abandi no buryo se bwo gusa nkaho bati ni rwamagana iri kurwana kutamanuka cyane no buryo bwo kureserva abakinnyi se bavati wenda kandi kazi kadutegereje imbere nako kadasanzwe tubwire muri make mu gice cya kabiri abasore muri half time wababwiye icyo baganirije iki mbonje ndahera kubyombajije by'abakinnyi kubahinduranya uziko twafashe urugendo tukaje cyangugu urugendo rwaguye naba bakinnyi ku buryo n'inyitozo twakoze ejo wabonaga n'umubiri wabo unaniwe aho rero kugira ngo baruhure sinzi ahubwo kutambajije ikibazo cya Bedi kandi atabonetse no kukibuga ubwo rero ndabifatira hamwe kubera ko abakinnyi wabonaga ko nabo ubwabo batameze neza kandi nizere ko wabonye n'abakinnyi ukuntu bakinaga umunaniro iki bo baracyawufite ariko kubyo babashije gukora mu kibuga byabaye byiza kuri liste rero twahinduye urabizi neza ko dufite akintu 30 akintu 30 ntago zakirese 11 ngabandi bagume mu rugo niyo mpamvu rero tugira nombre y'abakinnyi 30 kugira ngo bose ubarebe urwego bagezeho kandi bose bari ku rwego rwiza rwo gukina na championa twatsinzwe after time nibyo twageze hariya duhita dukora remplacement direct y'abakinnyi bihuse bari bamaze kumenyana n'abandi nk'iyo championa bavuze bakina noneho tubona koko ko bakenewe uko byagenze namwe mayibonye uko umupira wahise uhinduka usibye gusa yereri bakoze igitego cya gatatu mu mupira haba yereri iyo nta yereri nta gitego kijyamo gufata icyemezo cyo gukuramo umusore Canavaro ukinjizamo Muhozi usa nkaho ugarutse kuri defense ya batatu wifuza gukina gute mbo twifuzaga kugira ngo dukine na defense ya batatu kubera ko nubundi twebwe tujya tubikina baranabizi kugira ngo dukiremo Muhozi twatumaze kwishyira igitego urumva twebwe ikipe yari giye kugihunga ya Rwamagana City icyo gihe rero kiramo nabandi n'undi mwataka kugira ngo bagumye batake adversaire agume inyuma kugira ngo ataza n'umupira aje muri abadefensive batatu mugenzi Bienvenu ntago yakininye Rusizi yari ari kuri bench ndetse na match yose ntago yigeze agaragara mu mukino Abedi yari yakininye match yose ariko uyu munsi ntago twababonye nta nubwo twabonye Rusizi Mablens Abimana ndetse no kuri no match ntago twamubonye abakininye abo bakininye bafite ibihe bibazo Emabre niho meraho Emabre ararwaye n'abaganga barambwiye ngashaka no kumara kwezi ataragaruka myitozo ariko namara korerwa azaza hanyuma undi warumbajije ni Abedi yakinnye match yose ari ya Cyangugu ariko ntago pica y'ikenye bose bagiye Indonesi bazira rimwe nta kiruko na kimwe bigeze bakora baruhuka bageze Burundi bahise bazi Kigali bahita binjira mu modoka duhita tuzana Cyangugu urumva uwo numunaniro umubiri ni umubiri ni nayo mpamvu abonye Picu atakinira ya match ariko Abedi we turamusaba yemera gukina ya match ni nazo ngaruka ahubwo Abedi yagize kubera umubiri we Bienvenu ararwaye n'abaganga bamusabye kujya kwivuza babimusabye ari yabyanze babimusabiye ariko kwari mavunika muri iyi minsi nawe cyane yakine yakize neza gusa abatoza bombo urumva ko bavuga umunaniro kuri Rwamagana ni umunaniro biteye kubera kudakora imyitozo nibyo bibazo byabo biteye uri kuvuga bande Rwamagana ni ibibazo byabo kuko urabyumvise na Matasa avuga ati twaje ikipe bavuga ngo ntiribukine kuri ninde wari wabagiye kwitari bukine kuri Kiyovu Sport aho twabisobanuye tuvuga tuti Kiyovu nibwe mutwe wa mbere yego kuko ngo arabakwira kuje igihuha mu maradio kuko haramamagaraga bambwira bati hari abari kuvuga ko ngo itari bukine kandi yahe ariko kuva kwa yari yatwaragiye ko yahembye yari mwavuga ko itari bukine mushingiye hehe hanyuma kuri Kiyovu ibyo Matasa avuga ngewe ndemeranwa nawe 100% Kiyovu yashoboraga kuba yasaba match kajya kwa gatandatu ya champion ariko iyijya kwa gatandatu ntabwo bari kubona Abedi na Picu abo nabakinnyi bagenderaho nabakinnyi bayoboye buri abakinnyi babiri bakomeye mu ikipe ntabwo apfa kubatakaza ngo ugire usizi muri champion hanyuma bagera Kigali ibaze kuva muri Indonesia barakinnye muri weekend barakinnye mu mibyizi bakaza bakagera Burundi bahita bazi Kigali bahita burira imodoka mu gitondo bagenda kwa gatandatu ugakina match ku cyumweru hanyuma nabandi nabo bagiye Rusizi ukava Rusizi ku cyumweru ukava Rusizi ukagera Kigali mu masaha 7 saa 7 z'ijoro
ntabwo kuwa mbere wa kwitoza neza hanyuma kuwa kabiri naho ni umunsi wa match oya kuwa gatatu kuwa kabiri ni umwitozo wa nyuma ubanziriza match naho ntabwo wakora imyitozo igaragara icyo mbona ngiye cyari gushoboka nuko menya hari batajya bicara ngo barebe ibi bintu aba team managers n'abayobozi bari gusaba iyi match yabo ikajya kuwa kane yarwamagana igakinwa uyu munsi kuko ni ibintu byumvikana niba umuntu yagiye Rusizi ukahamuha match kwa gatatu y'ingoma havuyemo Trevent International ntushobora kubisaba bakanga se andese ferwa fa yabibyangirije bari bahuze bari bari mu masaha 48 mu bindi bibazo ari kwereka no kwimura ko imikino nabyo FRM nabyo tansi nabyo bizana ibibazo wa muntu ego bizana ibibazo ariko hari ahantu ubona bidafite icyo bitwaye ahubwo nese Musa AS Kigali giye kwakira Musanze wayipanze saa 12 ariko nanone icyo giye wayipanze saa 12 saa 9 hari indi match iyo match ntihabaye barakubwiye bati noneho twebwe dushyire saa 9 saa 12 urahadushyira ko Musanze tagira abafana tutagira abafana tuzabona naye amatarase tuzabona naye amazuto yego tuvuga ko kwimura imikino ari bibi ariko se abo bantu urabangira kubera iki ariko nanone tukagira ikindi kibazo free izi kipe zacu nazo zaragowe uziko abakinyi nubwo tuvuga ngo amarushanwa bari namake ariko abakinyi batari gukina muri champion niba bumva ko akazi kabo atari ugukina ntibumve ko bahatana bamera nk'abanyeshuri bagiye muri vacances none byandi twavugaga n'ibya Rayon Sports n'Intare ibaze kugira ngo Rayon Sports igire ubwoba bwo gukina umukino kandi ifite abakinyi 30 Intare atari ikipe ikomeye ariko bakavuga bati aba bakinyi bacu uretse 11 dusanzwe babanzamo ariko abandi nta wabizera Intare zishobora kubatsinda ntibabakinishe niyi Kiyovu Sports ibaze abo ba Festival ni bakinyi iki batumva ko bagomba gukina ku kigero cyo hejuru Kiyovu bakeneye ho umukino w'igikombe cy'amahoro abo bakutinyo kugezaho Kiyovu Sports byanze kunze yumva ko Kimenyi Serumogo Abedina Pitu wavugaga Mabureri Yadi Mugenzi Sekisambo aribo bagomba guhoramo bagakina champion bagakina n'igikombe cy'amahoro kandi bagaho umusaruro Kiyovu Sports bifuza kare umuntu akubwira ko nta wendura ikipe itsinda nanone oya icyo mvuga sinzi niba ukirengagije abakinyi ba kabiri niba mbyita ba kabiri bamakipe squad players kuki bo bumva nta ruhare bagomba gushyiramo imbaraga ngo bakine ikipe zabo zibakine kwezi yo kurangiza nibahembwa nicyo kibazo nyine mfite urajya gushyiramo urajya gushyiramo umuvandimwe ku ntare ngo ndavuga nko kuri Rayon Sports abantu tukumva muvandimwe ari bukora ibara ese wa muvandimwe bo nibo ni namuvandimwe uri mukinyi icyo utakina n'intare ngo Rayon Sports kwifashishe wowe Fisto uri mukinyi icyo utakina hari abakinyi ama ikipe mu gikombe cy'amahoro ama ikipe arera abajeyi rwose yakagombye kurekura bakajya ku makipe bafite urwego cyangwa se ngo muvandimwe waruvuze imyaka irashize umari iki Rayon Sports utakina n'intare ushobora kwifashishwa ku ntare ntushobora kwifashishwa uri usubwo zifashishwa ku iyihe kipe Rwamagana yo yahise ikora inama ngira nkabwira n'amakipe ubundi aho igihe nikigeze mukabona ko abakinyi 30 atari ngombwa koko ntabwo ari ngombwa koko se zishobora kurangira hari umukinyi udakinye match ni ngombwa vunikishije babiri cyangwa batatu muri squad none se n'ubundi ko birangira muri ya mikino yose abakinyi 20 aribo barangije saison aho umukinyi yavuze none se Peter ganijuru ntiyabaye suspended kuri police none se hagiyeho muvandimwe ko ari umukinyi w'umusimbura barahengetse Nuko uvuga ngo muvandimwe ntakenewe ahubwo hakenewe ukora backup kuri kabiri n'ukora n'ukina kuri gatatu ntabwo nkeke ko twaje twemeza ngo bakinye 30 nibakenewe 30 ntabwo bakenewe habari imikino imikino 30 ntabwo bakenewe muri aya makipe imikino 30 yo mu Rwanda dukina abakinye 30 ntibakenewe kuva kuri APR ya mbere kugeza kuri Rwamagana ya 16 abakinye nanye ngo Rwamagana kugeza kuri Yes, abakinyi 30 ntabwo bakenewe birangira hakoze 20 Rwamagana rero nyuma yo kwirahira Kiyovu bahise nizere ko Peter icyo kintu cyumvishe abakinyi 30 utangira shampiyona si ngombwa ku ikipe ya hano mu Rwanda biriba ahubwo ni ngombwa uretse ubusambo bubamo iyo bari kurokrita bahuranye bahoranye buri wese ashaka ye n'undi ashaka ye bakagwiza bagashyira mu mirongo nushaka ufata ama ikipe yose ubibare aperisiyo ya mbere muri aperuzamo abanyeza mu bangahe ko bafite bane ari Petero hari Alexandre na Jean Pierre bakinye Alexandre na Petero gusa bakinye Rayon Sports reka nibuze kabwire bamukinishaga byo kumudefanda gusa kugira ngo berekane cyatumye amani yageze muri Rayon Sports gute none se abanyezamu batatu wenda bavunikada imikino 15 ya mbere ya Fazari
Ariko imikino 15 ya mbere ya fazare abanyezamu batatu bavunika ibyo bintu bishoboka ariko uko batatu bavunika mu mikino 15 niko nabane bavunika ariko babiri bavunika kandi kuri fede match bagusaba byose babiri nako nabatanu none se babiri bavunika badakinye match 10 oya nabavunika ko nabatanu bavunika na batanu ibyo bebe baho na match imwe abakinye bane baravunika eh ariko muri rusange abanyezamu ariko abanyezamu batatu ntago wabarenza imikino 15 none fazare yanarangira ukazashyiraho undi we abanyezamu batatu kuri kabiri babiri ubwo si batanu kuri gatatu babiri barindwi ubwo si barindwi muri axe bane ba wenda nushaka kugira batanu nushaka kugira batanu ariko bane buri wese abafite umusimbura ubwo wenda ugire batanu ntacyo 12 12 kuri gatandatu babiri 14 ku munani babiri 16 karindwi babiri 18 11 babiri 20 10 babiri 22 9 babiri 24 ubwo pete kandi nabo ngabo harabada kina match 3 nabo ngabo harabatabarwa ubwo harabatabarwa dutangiye championa none se match dutangiye championa match 15 wambira ko numero 2 igikombe cy'amahoro kiba kitaraza wambira ko numero 2 azavunika n'umusimbura akavunika ngaho oya ari muzima azakina match zingahe Match 15 muri weekend kuwa gatandatu ku cyumweru amakipe yacu ari kandi iyo birangira ari yibanako n'uwo kabiri wo kuri kabiri wa kabiri adakinye ahubwo bikarangira bitewe n'ubu nta muri axe batanu azana uza kumusimbura wenda yikina kandi ubwo babiri bakina kuri karindwi ugize ikibazo kuri 11 yajya no kuri 11 sibyo nkubwira se uwo kuri gatandatu yakina n'umunani amaki ubusambo wa muri rokrito mabrakatsingwa n'Imana bombe noneho returu wabona wenda hari uwavunitse ukongeramo ukongeramo wenda mukaba 27 nabwo aba bakinyi nabwo aba bari ngombwa 30 koko si ubusambo amakipe yacu ni management ya none ubihereye kuri Kiyovu Sport yo yibwe yisanze itana Kiyovu Sport umunyezamu wawe wa gatatu ninde tuta ni Patrick ni yakinye match zingahe Patrick shora ko yana kinye ebyiri zihe ubusa ikipe yavunikesheje abanyezamu batatu niyi bitako ari mavuga ngo baravuna ubwo ni wowe waba wabaye ikibazo icyo kujya kuvunikisha noneho kuri iki ugasanga ufite ingwiza murongo ufite abo batarabora wa mugani udashobora gutsinda intare ufite uwo muvandimwe udashobora gukina match imwe bamusabye mu gihe umubanziriza abaye suspended ubundi ibyo bintu wabijustifiye gute koko abakinnyi wabahembye 30 ariko ufitemo abakinnyi badashobora gukina n'intare uri Rayon Sport uri kuvuga uti umukino niba wihorere ufite umunyezamu wa kane ntiyari ngombwa ubu amani ni ngombwa kubera ko kabwiri yagiye dufashe nk'urugero nk'aho ngaho baba binigeza ngo babuze abakinnyi Felice yakinye match zingahe ntabwo zirenze 5 nabwo harawe yagiye gutanga umusada muri media muri axe kobera ko hirwa bari bashyizeho yagiye wajya kuri master yakinye match zingahe wajya kuri roger yakinye match zingahe ubu hari n'andi matches hari n'andi witwa niba ari Patrick wo muri heroes ntibazi yo baba nabo tazi tamenye breze nari kuri list abahe Traore bibona urumva aba bose ningwiza muro oya none gira kuri yitwa Kiyovu Sport yanani itaremerewe kongeramo umukinyi bitewe no kuyuje 30 byawe nakubwira ngo na 33 ifite baramazani niyo ngo 30 harabe abagiye wa Murusiya hari uwitwa ngo niba ari Saidou Bakari niba wa Senegal hari tetsinze n'amandi baraho bacuranwa bakinnyi ukagira ngo ubwo Rwamagana yahise ishije muri baruwa ejo yandikira ubuyobozi bagira bati mu gihe tudahembwe ntabwo tuzakina na Musanze kuri 15 bwana muyobozi wa Rwamagana City kubamenyesha tunejejwe no kubandikira iyi baruwa tugira ngo tubamenyeshe imwe mu myanzuro yafashwe n'abakinnyi dushingiye ku nama yabaye y'akanama nkemurampaka k'ikipe kashyizwe n'ikipe kateranye kuwa 23 z'ukwa gatatu 2023 niyateranye kuwa kabiri z'ukwa kane 2023 twifuje kubamenyesha ko nk'abakinnyi mu gihe ibi bikurikira bidashyizwe mu bikorwa dufashe umwanzuro ko match ya shampiyona izaduhuza na Musanze FC tutazayikina ibyo bintu nibi bikurikira ibyo basabye ni bitatu mu gihe hatabonetse imishahara y'ukwezi kwa kabiri ndetse no kwa gatatu kuko kwa mbere ko barakubahaye ejo bundi mu gihe rekrutoma z'abakinnyi zitabonetse no mu gihe imwe mu mishahara y'ukwezi kwa munani itarishyurwa kuba muyibereyemo dushingiye kuri ibyo byose bivuzwe haruguru mu gihe bitarashyirwa mu bikorwa twe nk'abakinnyi twemeje ko match dufitanye na Musanze kuwa 15 z'ukwa kane tutazayikina ikitonderwa ku mugereka murahasanga urutonde rw'abakinnyi bose ba Rwamagana City ndetse n'imikino yabo
n'imikono yabo ibyemeza. Kapiteni w'ikipe arasinya na vice kapiteni arasinya, bimenyeshwa n'umuyobozi w'akarere ka Rwamagana ndetse n'umuyobozi nawe barongera bamugaruraho. Abakinnyi 28 basi. Uwintara kuki we batamushyizeho? Abakinnyi 28 basi. Icyo mvuga uwintara wo cyatamo. Cyumvikana hano nuko. Ubusa 28 sibo bafite kuko barafite 24 bongeramo 4. Ane cyumvikana 28 bose basinya ariko ibi ni byiza. Kera hari igihe mwumvikanaga ibintu akavamo abanyanyagi. Ugasanga abantu nka ba Peter babanyabwoba ngo rakangwa nyesisinyi ugasanga sigaye ari babiri. Sinakubwiye umuntu bakajya no gukwiza amagambo ngo nubwo bose basinya ari 28 ngewe sinasinye ngo ariko buri rero ndasini babitangiye. Sinakubwiye abantu twabanaga tugomba kujya gushaka amafaranga ahantu twavuga tujya kwakusanya kubera ko ari ikinyabwoba kite aka ni mugende ha turagenda hanyuma baratubwira ati rero ari nka saa tatu baratubwira ati saa munani muze kuyafata. Icyo kinyabwoba nicyo cyabaye icya mbere muri gahunda yo kujya kuyafata kandi mu kujya kuyashaka cyaje kinyigiriza kizi ariko ngo kwa bwoba hari ukuntu byagenze kwa bwenge naho hataye ibindi bintu sawa rero ariko arumuntu nyungane yarambira ati atireba nka aperi abakinnyi yahisitiza noneho hina batiza muri retu na we hera kuri aperi wa mukani hanyuma ushyireho bayira dukunda Abubakar Sayid kandi ubwo hari nabandi ushyireho na Jarika ubwo twarimo tuvuga umunyezamu wa gatatu ubwo hari nabataratije ushyireho babyengiro Gilbert uyu Petit Zidane muri umuntu wa Zidane aya makipe yacu rwose nayo ari iba ntangiye kuvuga ngo ari iba ubwo reka tujye kuri match yo mu Bugesera ariko manze nkubwire ko wumve byabo nibyo turere tujya tuvuga uwo president wa Rwamagana niwe wari meya kandi igihe yari meya n'ubundi Rwamagana ntiyabonaga amafaranga ubu yigire ubu niwe uyobora Rwamagana bamushyizeho batamure niba arabimaga amafaranga akiri mu karere barumva azaba hari president oya wenda akayabasabira rero ngo najaje kukwereka ko umuntu utarayakoze ubwo yagusabira ubundi aya makipe aba yaje gute. APR yatsinze Marine ibitego 2-1. Ni ikipe ya APR itari yakoze impinduka nyinshi ugereranyije n'abakinnyi bakinnye na Bugesera kuko Pierre ni wari uri mu izamu, Mborenga kabiri, Christian gatatu, Rwabuhihi na Clement muri Axel, uboneka na Kazemiro Ramadan uruhande rumwe, barafinda urundi, Yannick ari kuri pointe ubwo Irishad nawe yarari muri Mediane na ruboneka na Kazemiro. Urumva impinduka yabayemo ni ya Irishad Parfait winjiyemo Nshuti Nosajya hanze ubundi abandi nabasanzwe mu gihe ikipe ya Marine nayo yari bafite Matabarone waruri mu izamu, Muganuza, Ishimwe, Manzi, Gikamba, Ndikumana, Bandikumana bombi, Ngabo Nziza, Mbonye Umwami, Tuyishime na Nahimana. Urumva niyo yabaye nkikora impinduka z'abakinnyi. Kede no muri Marine ntakina, Kede no muri Marine ntabona umwanya. Arakina. Ariko ndabona tarari no kuri bench. Ahubwo ntabwo yari ari kuri iyi match. Oya ngo yageze rubava kuri ibikorwa bikomeye yewe. Urumva Marine niyo APR mu gihe yari yashyizemo abakinnyi bayo bakomeye. Marine niyo yasaga nk'iyakoze impinduka kuri ba Eritsiye dusanzwe tumenyereye bajya hanze ba Gitego Arthur. Bajya hanze abanzamo ngo Matabaro mu izamu umukino chairman wa APR Football Club yakurikiranye hariya mu Bugesera nawe ntabwo yarahirutse kureba match za APR cyane cyane za yarahiye yari no mu Bugesera ndee yarabaga izi Musanze ni Rubavu cyane ubwo rero yaje hari uwahigaga gutsinda Marine APR muri ibi bihe biri imbere wasanga ubwo agiye no kuboneka kuko wajya kuyitsinda kandi rwasamanza kubita gatoki ku kandi match yo kwishyura nta biza muke ni imikino nkuko n'abakunzi ba APR babizi ubona hari akiyongereye iyo yahibereye abakinnyi banagama akabaraga ku buryo bukomeye ubwo rero izigiye guhura na APR chairman nahaboneka zizahura n'uruva gusenya rwose bifite akaga bibiri kuri kimwe ntabwo umukino tuwutindaho kuko yewe ndumva washyiramo ibyo abatoza bavuze ariko ibitego byatsinzwe na Yannick Yannick umeze neza muri iyi minsi nta kibura Yannick Bizimana oya Yannick ndetse na niwe watsinze byombi Usabimana Olivier niwe watsinze kimwe ntabwo ni Yannick na Gilbert ni abakinnyi bari kuyamba cyane APR muri iyi minsi Gilbert ameze neza
yaranabyerekanye mu mavubi aya nike nuko ahubwo ababuri wirengero niba mugunga by'abakinnyi bo mu Rwanda nabyo biransetse hari giye bagira gucya bagasiga bari gatebe gatoya umeze neze munsi ndagapfapfana ndakongera kazungu mugunga ari umubono mu bencheri yari yakiri abafana bageze aho baramuririmba mugunga ngo kucya dakina none ubu yaburi wirengero Burundi Njoro nabonye yarimo guhanagura inkweto za Aya no kuri bugesara yinjiye masimbo yari harimo guhanagura inkweto za Nice muri celebration Reka twumve Ben Musa hanyuma tuza twumve na Ive Rwasamanzi wahize ko muri retour APR igomba kugira imenge ku muganda ngo izahagwa abyita kwigiza nkana Premier mi-temps on a marqué deux buts et on a raté des occasions la première mi-temps la deuxième mi-temps il a eu un relâchement mental des joueurs On dirait qu'on a gagné le match, que le match il est fini. Donc, on a dominé l'adversaire. L'adversaire, même la deuxième mi-temps, il n'a pas réussi à atteindre notre but. Mais nous, on n'était pas, on n'a pas mis le rythme sur le plan offensif. On n'a pas mis l'adversaire en difficulté. Et même après les changements, il n'y avait pas cette rigueur et cette motivation d'habitude. Donc, c'est ça le football. Il y a des hauts et des bas sur le plan mental. Donc, il faut savoir... que ces matchs-là, tu dois les jouer avec la même motivation et la même rigueur. Même si tu gagnes première mi-temps ou si tu domines l'adversaire, sur une ballarité, tu peux encaisser. Et la deuxième mi-temps, Marine n'a pas eu d'occasion, mais sur une faute individuelle d'une passe de Placide et une touche de main de Pierre, on a failli encaisser un deuxième but d'égalisation malgré que Marine n'a pas fait de danger contre nous. Donc, je ne suis pas satisfait du rendement collectif de mes joueurs. Donc, on doit travailler sur ça. Et maintenant, on a 10 jours pour travailler et préparer la suite du championnat. On a 3 matchs très difficiles devant nous. On doit bien les préparer. On a fait une bonne première mi-temps. Uyu ni umutoza Ben Musa avuga ko igice cya mbere rwose cyabagendekeye neza bakina neza ari nabwo bagiye babona ibitego on dirait qu'on a gagné le match que le match il est fini donc on a dominé l'adversaire même la deuxième mi-temps il n'a pas réussi à atteindre notre ariko akavuga ko mu gice cya kabiri bakinnyi be basa naho bagabanyije umurego mu mutwe basa naho bumva ko batsinze mu kino byarangiye gusa ariko akavuga ko nubundi no mu gice cya kabiri iyo kipe ya adversaire bakinnyi ntacyo yabarushije bayirushije akavuga ko mu byukuri donc c'est ça le football il y a des hauts et des bas sur le plan mental donc il faut savoir que ces matchs-là, tu dois les jouer avec la même motivation et la même rigueur. Même si tu gagnes première mi-temps ou si tu domines l'adversaire, sur une ballarité, tu peux encaisser. Et la deuxième mi-temps, Marine n'a pas Ati mu mpira w'amaguru bibaho habaho kuba wajya hejuru cyangwa se ukajya hasi mu mukino atari ko abakinnyi bagomba kumenya ko niba ikipe muri gukina ugomba kina mu buryo bumwe ugakomeza kuyirusha ukakomeza gutekereza ko isaha n'isaha ikipe ishobora kugutsinda ku mupira w'umuterekano cyangwa se igagutsinda igitego cyacyo cyose ati rero burya ikipe igomba gukina nyine ku kigero kimwe kandi ishaka gutsinda Marine n'a pas eu d'occasion mais sur une faute individuelle d'une passe de Placide et une touche de main de Pierre on a failli encaisser un deuxième but d'égalisation malgré que Marine il n'a pas fait de danger contre nous donc je suis pas satisfait du rendement collectif de mes joueurs, donc on doit travailler sur ça. Et maintenant, on a 10 jours pour travailler et préparer la suite du championnat. Ati rwose ati ntago nanyuzwe n'umusaruro muri rusange w'ikipe ati kuko na Marine yashoboraga no kutunagamo n'ikindi gitego cyo kwishyura ati ku makosa y'abakinnyi banjye ati rero dufite indi minsi 10 yo gutegura championnat igaruka ryayo ati tugakosora ibiba bitagenze neza mu kino uwo ni Ben Musa Imachi nziza cyane urebye twatangiye nabi cyane kuko twagize ntabwo twakoze échauffement neza ko twagize ikibazo mu nzira tuza ko baduhagaritse mu nzira bituma tugera hano butinze byatuguye cyane ku managinga iminota 20 ya mbere ariko twagize kubyivanamo tubona igitego cyo kwishyura kimwe ni byiza dutsinzwe biri kimwe turafite umukino wo kwishyura iwacu dufite amahirwe yo kuba twakuramo ikipe ya APR amahirwe aracyari 50-50 bakinyonye ndabashima ibyo bitwaye muri rusange kedi twamurukije ko n'abandi dufite abakinnyi benshi cyane turi abitwaye neza muri rusange kuba dushyiramo akina match uwo rero nawe ni Rwasamanzi Vive
ngo faze hari mu kino kwishyura ngo arayirenza arabivuza ati nibombe ko birangiye kuko mu kino kwishyura turiteguye ati twanatinze mu nzira yabaye umwaka ushize agarutse no kuri kadi wabazaga ko bamuruhukije nkuko baruhukije abandi bakene yabaye umwaka ushize Marine itsinda APR umukino wo kwishyura ariko ntacyo byari bivuze mu gikombe cy'amarogwe ko nabwo bari bahuye ariko iyi nshuro sinzi ko Marine ubwo gutsinda APR keretse yitsinze nka bitatu kuri bibiri bibaye ariko bigenda oya bape itsinze ahubwo kimwe kubusa ko mwave muri amerika kuyindi kugubwira kuyitsinda umwaka ushize ntacyo byigeze bimara ntago byigeze bituma APR isezerera itsinze kimwe kubusa ubwo kaba kabaye subwo muri mu bicyo yabisezerera ubwo rero byo kuyitsinda byo harya ngo nuko ndi afeye yo ku ngo Imana iduha umwuka w'ubuntu niyo mpamvu mupfusha n'ubusa